Namakuru mugiye kugizwaho nanjye Wera Jean Maurice. Mu gihe habura amasaha make ngo igihe cyo gukingira icyiciro cya mbere cy'abaturage kigere, kuri uyu munsi hakingiwe abandi bantu bari bacikanwe bakabiganje mu cyiciro cy'abakecuru n'abasaza, abafite indwara zidakira ndetse n'abandi bantu bafite indwara zitandura. Ikigo RBC kikaba gitangaza ko ibikorwa by'ikingira byakomeje kugenda neza kandi ko hagiye gukurikiraho ibikorwa byo kunoza urutonde rw'abahawe urukingo rwa mbere ku buryo ntawe uzacikanwa n'urukingo rwa kabiri. Bienvenue Damtus mu nkuru irambuye. Hirya no hino mu bigo nderabuzima mu mujyi wa Kigali, abaganga bazindukiye mu gikorwa cyo gukingira abandi bantu bari baracikanwe biganje mu byiciro by'abakecuru n'abasaza barengeje imyaka 60 y'amavuko, abafite indwara zidakira zirimo diabete, umuvuduko w'amaraso, kanseri n'izindi ndwara baba bamaranye igihe, yewe n'abandi bantu bafite indwara zitandura. Abakingiwe bishimiye icyo gikorwa nubwo ngo batazahagarika ingamba zo kwirinda. Urukingo ruzamfasha umubiri wanjye kugira ubudahangarwa, kutazahazwa na covid cyangwa se ngo nyandure cyangwa nanduza n'abandi. Numvaga nari ndukeneye, none se ko ngeze kuri 70 nanduje umwana w'imyaka 20 cyangwa 10 cyangwa urumva ntaba muye n'akaga. Leta n'umubyeyi turakomeza kuyishima rwose. Ni ibisanzwe tuzakomeza twirinde kugeza igihe icyorezo kizarangirira. Leta turayishimira cyane, turayishimira umuhate ihora ikora kugira ngo abaturage bayo bamererwe neza. Numva ameze neza, ahubwo baratubeshyaga ngo iyo wakingiye umuntu ngo ahita ahinduka isazi. Mu ndebe neza murabona nahindutse isazi. Ndacyari umuntu. Ni ukuvuga abantu bose bagomba kuza bagakingirwa, iki cyago tukagihaza. Bizamfasha kwigirira icyizere ko covid idashobora kunyoboka, ariko ntibizambuza gukomeza kwambara agapfukamunwa. Nze nzi agaciro k'urukingo cyatumye nza kwikingiza. Naje ndukeneye nta wampasi, kandi namenye ko yica nabi cyane. Bamwe mu bahagarara ibigo nderabuzima biberaho ibikorwa by'ikingira bagaragaza ko iki gikorwa kuva cyatangira cyagenze neza. Banavuga ko iki gikorwa cyanatanze umusaruro uko abantu barushijeho kumenya ububi bwa covid-19, kuko niyo bageze ku bigo nderabuzima bigishwa uburyo bwo kuyirinda. Cyagenze neza kuko abantu baritabiriye cyane, uburyo ubu ngubu barimo baza nabagiye bacikanwa mu byiciro bitandukanye twagiye dukingira. Muri rusange abo twari dutegereje twarababonye. Ubona ko urukingo rwaje rukenewe by'umwihariko ku banyarwanda benshi. Mu by'ukuri byagenze neza nk'uko Minisiteri y'Ubuzima yateguye ibyiciro bizakingirwa. Byose dusanga aho turi kugana ku musozo. Kugeza ubu ngubu tumaze gukingira abantu bagera muri 900 byonyine hano kuri Centre de Santé ya Remera. Umusaruro wa mbere nuko abantu bamaze kumenya covid cyari cyo. Icyo nicyo kintu twabonye cyatanze umusaruro, bakamenya ko ari mbi, ndetse niyo baje ku kigo nderabuzima bidufasha no kubigisha uburyo bagomba kumeza kwitwara. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC Dr Sabin Sanzimana atangaza ko kuri ibikorwa by'ikingira mu byiciro bitandukanye byakomeje kugenda neza nk'uko byari biteganijwe. Avuga ko kuri ubu bigiye kurikiraho mu minsi yo gutegereza urukingo rwa kabiri hagiye kunozwa urutonde rw'amalisiti y'abahawe urwa mbere ku buryo nta muntu uzacikanwa n'urwa kabiri kandi yarahawe urwa mbere. Anasaba abaruhaye gukomeza ingamba zo kwirinda nubwo baba barakingiwe. Ejo tuzahagarika gahunda yo gutanga urukingo rwa mbere, dutegereze no gutanga urwa kabiri nyine ruzakurikiraho mu minsi mike cyane. Dufite amalisiti y'abo bantu bose bahawe inkingo n'ubwoko bw'urukingo yabonye ndetse za telefone zabo. Byo muri iyo minsi isigaye hagati y'urukingo rwa mbere n'urwa kabiri, abantu bazagenda babona ubutumwa bugufi bubibutsa igihe bazafata urukingo rwa kabiri, ndetse nagera naho agomba kurufatira twongere tubirebe yuko buri wese aje gufata, ndetse utaranafashe urukingo ntabwo azatumirwa ngo aze nawe gutangirira urwa kabiri nk'abandi, ahubwo arategereza mu cyiciro cya kabiri nacyo kizaza mu minsi iri imbere. Nabyo turabyizeye. Ntabwo urukingo mu by'ukuri 100% rubuza abantu kuba yakwandura, cyangwa se akaba yakwandura na virusi y'ubundi bwoko, nabyo birashoboka. Niyo mpamvu dushishikariza abantu kuguma kwirinda niyo yaba yarabonye urukingo kugeza igihe azakingirwa abantu nibura 60%. Kugeza mu gihugu hose amaze gukingirwa bararenga 338,544 mu byumweru bibiri ishize hatangiye igikorwa cyo gukingira ibyiciro bitandukanye by'abarusha abandi ibyago byo kwandura cyangwa se gusahazwa n'icyo cyorezo cyugarije isi yose.
Bienvenue Redemptus, televiziyo Rwanda i Kigali. aho urugaga rw'abakorera mu Rwanda PSF ruravuga ko igabanuka ry'umusaruro w'ibikomoka ku nganda ryabaye mu mezi ashize ngo ryatewe ahanini n'uko inganda zitakoze neza kuko ibyinshi mu byo zikenera mu bituruka mu bihugu byo hanze ngo bitaboneka uko bikwiye kubera gahunda ya guma mu rugo yatewe n'icyorezo cya COVID-19. Jean Claude Mutuyeze mu nkuru irambuye. Mu Rwanda inganda zihariye 17% by'umusaruro mbumbe w'igihugu GDP. Muri iki gihe isi yose yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19, umusaruro w'ibizikomokaho waragabanutse kuko ikigo cy'ibarurishamibare kigaragaza ko mu mwaka wa 2020 umusaruro w'inganda wagabanutse ku gipimo cya 4%, ubuhinzi bugabanukaho 1%, naho umusaruro uva muri service ugabanuka ku gipimo cya 6%. Abanyenganda bavuga ko muri iki gihe isi n'u Rwanda bihanganye na COVID-19 ngo bitabuze ko urwego narwo ruhungabana bitewe no kutabasha kuvugana hagati y'abaziha ibyo zikeneye ngo zikore. Umusaruro wagabanutse kuko n'ubundi nako twabibonaga bitugoye, nuko ngo nimba narateganyije kugurisha nka toni 1000 zaragabanutse ugagurisha nka 600. Urumva rero ko byafix umusaruro byanze bikunze. Nizo ngorane twahuye nazo, kubona ibicuruzo byari bigoye, kwandikiraga umuntu agafata nk'ukwezi ataragusubiza cyangwa ibyumweru birataragusubiza kuko babaga bagiye nabo muri lockdown, ariko kuni buri munsi urabandikira agahita gusubiza. Mwaba mutumvikanye nda ku mpamvu iyi niyi ukagenda ukanambona ko cyane cyane wabona ibihugu bigiye gutangira gukingura imipaka. Muri rusange ubukungu bw'u Rwanda muri 2020 bwagabanutse ku mpuzandengo ya 3.6%, mu gihe mu mwaka wa 2019 bwari bwazamutse ku gipimo cy'9.5%. Abaguzi basobanura ko nabo bakomeje guhura n'ingorane zo kutabona imikoresho bituruka mu nganda kubera gahunda ya guma mu rugo, nubwo ngo aho ingamba zatangiye koroshywa abantu bakongera kugenderana ibicuruzwa byo mu nganda bitangiye kuboneka ku masoko. Niyo watanze ko warakoze komande mbere kuza kuyafata byaragwanaga kubera ko kubona uburyo bwa transport gutega ngo uze ku ruganda uzanye fagitire cyangwa se kuza kuraka ibyo wakoresheje byabonetse byarakugoraga kubera ingendo zahagaze gutega bikakugora ugera i Kigali. Perezida w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda Robert Bafakurera ashimangira ko urwego rw'inganda rufatira runini ubukungu bw'u Rwanda kuko rubasha guha akazi gahoraho ibihumbi bisaga 15 mu gihe abandi benshi bakora akazi kadahoraho. Usanga imikorere y'inganda yagenze nabi ugereranyije n'uko byari bisanzwe, yuko isi yose n'ubundi yahuye n'iki cyorezo, noneho ubwikorezo bw'ibintu aho biva bugenda buhoro, gukora ibintu byo mu nganda bigenda buhoro ku buryo ibintu byose byagiye bihenda. Navuga yuko ibintu kugabanuka ku isi byaragabanutse, byagabanuka ibiciro bikazamuka. So inganda nazo ku bikoresho by'ibanze nakwita raw material ntabwo zashoboye kuza mu buryo busanzwe. Zimwe mu ngamba zo kuzahura inganda harimo kuzivaniraho imisoro. Urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB iherutse kuvanaho imisoro yose ku nganda z'imbere mu gihugu no kubirebana n'ibikoresho by'ubwubatsi byose bitumizwa hanze n'ibikorerwa imbere mu gihugu. Umuyobozi mukuru wungirije wa RDB Zefani Niyonkuru avuga ko yari intangiriro yo gufasha inganda zazajwe na COVID-19 no kongera ingano y'ibikorerwa mu Rwanda. Ni program igamije guteza imbere inganda cyangwa se ibikomoka ku nganda. Ikaba ari program ije ifatanyije n'izindi program zijyanye no kuzahura ubukungu ndetse no gutuma akazi kongera gukorwa cyangwa se imirimo yongera gutangwa mu bukungu bwacu. Ikindi kandi hakazamo kongera ibyo twohereza hanze ndetse hakazamo n'icya gatatu cyo kugabanya ibyo twavanaga hanze kandi mu by'ukuri dufite ubushobozi bwo kubikorera hano. Biteganijwe ko uyu mwaka urwego rw'inganda ruzatanga akazi ku bantu basaga 8,000, ikigaragaza imbaraga igihugu gifite mu kuzahura inzego zose z'ubukungu zakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19. Nkuko ikigo cy'ibarurishamibare kibitangaza nuko umusaruro mbumbe w'igihugu cyane cyane mu rwego rw'inganda wagabanyutse ku gipimo cya 4%. Kimwe rero mu byatumye uyu musaruro ugabanuka ni ingamba zo gukurikiza cyane cyane muri iki gihe cya corona virus. Gusa abanyenganda baravuga yuko uko ingamba zigenda zoroshywa ndetse nuko ibihugu bimwe na bimwe bigenda bifungura imipaka, hari ikizere yuko byanze bikunze mu minsi iri imbere uyu musaruro uzongera ukazamuka. Jean Claude Mutuyeze, televiziyo y'u Rwanda i Kigali.
naho aborozi bo mu karere ka Nyagatare baravuga ko barimo gukora ibishoboka byose ngo bongere umukamo w'amata kugira ngo bazahaze uruganda rugiye kubakwa muri aka karere rukaba ruzatunganya amata y'ifu aho ruzakenera nibura litiro 500 z'amata ku munsi bikaba biteganyijwe ko ruzuzura mu mezi 15 ari imbere rutwaye miliyari 19 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu nkuru twigezweho na Maurice Ndayambaje. Uru ruganda ruzubaka mu kagari ka Rutaraka mu murenge wa Nyagatare nkamwe mu gace kariwe inganda muri aka karere. Imirimo yo gutangira gutegura aho ruzubakwa bita pre-engineering works muri mizamahanga yatangiye mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka turimo 2021 bikaba biteganyijwe ko igomba kurangirana n'uko kwezi turimo kwa gatatu mu gihe imirimo nyirizina yo gutangira kubaka yiteganyijwe mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka 2021 niba ntagindutse. Naho uru ruganda rukazatangira gukora nyuma y'amezi 15 aho ruzajya rukenera litiro z'amata 500 ku munsi nk'uko amakuru atangwa n'ubuyobozi bw'uruganda Inyange bigaragaza. Aborozi bazarugemurira amata nabo mu karere ka Nyagatare n'abahandi hirya no mu gihugu aho bavuga ko iri soko ry'amata amahirwe biteguye kubyaza umusaruro. N'ibyishimo byinshi nkijya mu nama iryo jambo rikivuga nasanze tugiye kubaho neza kandi biruta uko twari tumeze. Ndaza biza kuborozi mabwira amahirwe dutegereje imbere bagira ko ari ubukungu bugiye gusesura nyabureka mukuru we bwabaga kugira ngo rwa ruganda niruza rutazasonza tuzaruheza amata ahagije. Ndungutse Bosco uyobora urugaga rw'abikorera PSF mu ntara y'Iburasirazuba avuga ko ari umwanya mwiza abikorera gushora imari mu bworozi kuko bagiye kubona isoko rihagije ariko ngo nanone barasabwa gukomeza guhindura imyumvire y'uburyo bororamo. Rura ruganda ruzatunganya amata no ruganda ruzatugirira akamaro kubera yuko dufite inka nyinshi hano mu karere ka Nyagatare tutarinze no kujya mu ntara y'Iburasirazuba. Icyo nabasaba nuko barushaho kuvugurura inka zabo twinjira mu nka zitanga umukamo. Icyo nicyo nabasaba cya mbere. Ikindi nanone bakarushaho nanone kwita ku mirire y'inka cyane. Hari ibiryo byinshi bagenda bahugurirwamo byerekana ko ibyo biryo nk'ibiriye yakamwa amata menshi kandi meza. Gusa ariko Gahiga Gashumba uhagarariye amakoperative y'aborozi mu karere ka Nyagatare yavuga ko akwiye gutekerezwa uburyo ibibazo birimo amazi adahagije mu nzuri z'aborozi, amakusanyirizo adafite ibikoresho bihagije n'inyubako zishaje byakemurwa hakiri kare kugira ngo bitazabangamira intego z'aborozi. Ariko iki kibura cyane ni ibikorwa remezo. Amazi aracyari ingume, ntabwo aborozi ku giti cyabo bashobora kwibonera amazi mu nzuri zabo. Ariya bafata y'imvura ni make. Hakenewe rero kongera ibikorwa byo kwegereza aborozi amazi. Ikindi mu bikorwa remezo bikenewe ni ukongera ubushobozi amakoperative, amakusanyirizo kugira ngo abone kurazi zihagije. N'izi nyubako ureba ziri aha ngaha ntabwo zihagije. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Mushabe David Claudian avuga ko iki kibazo cy'amazi adahagije mu nzuri z'aborozi kizakemuka naho ibikoresho bidahagije mu makoperative y'aborozi ngo byo bikenewe ubufatanye hagati y'aborozi ubwabo n'izindi nzego. Abantu bagiye kenshi tubafasha babyo bita damushitsi, abantu ukabona bafasha amazi y'imvura atemba asanzwe. Ibyo nibyo tugashishikariza kugira ngo bakomeze ko tumaze kubibona yuko abantu byabafashije, ariko hari n'imishinga yindi noneho turimo dufatanyije na leta na WASAC yo kongera amazi menshi mu nzuri zitandukanye mu mirenge itandukanye. Mu byitezwe ko bizafasha aborozi kugeza aho umukamo ku ruganda n'urwuzura hazamo umuhanda wa kaburimbo ka Gitumba Gabiro Kayonza Kigali n'uwa Nyagatare Rukomo Gicumbi Base nawo urimo gushyirwamo kaburimbo. Uyu kazafasha mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru kugeza umukamo wabo Nyagatare nta nkomyi. Aya mata yifazakorwa kimwe mu by'u Rwanda ruyitezeho uretse guteza imbere imibereho y'abene gihugu b'aborozi hari no kuyohereza ku masoko yo hanze y'igihugu bikazana amafaranga ziyongera mu kuzamura ubukungu bw'igihugu. Maurice Ndayambaje, Televiziyo Rwanda mu karere ka Nyagatare. Ubwo hizihizwaga umunsi nyafurika wo kugaburira abana ku ishuri, Minisiteri y'Uburezi yihanangirije ibigo bituma abana badafatira amafunguro ku ishuri byitwaje ko nta musanzu baba batanze. Ni mu nkuru ya Jean Paul Turasinze. Ku isaha saa sita ibiryo birahiye mu bigo by'amashuri bitandukanye mu mujyi wa Kigali. Abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye batangiye gufata ifunguro. By'umwihariko kuri uyu munsi nyafurika wahariwe kugaburira umwana ku ishuri mu rwunge rw'amashuri yisumbuye rwa Kayanga mu murenge wa Rutunga, abanyeshuri kuva mu biga mu mashuri y'incuke, abanza n'ayisumbuye bose bafatiye ifunguro ku ishuri. Bishimira kwiga gahunda ibafasha kwiga neza. Iyo waririye ku ishuri ntago usinzira mu ishuri, kandi ikindi ukora amasomo ya nyuma ya saa sita uyiga neza udafite inzara. Ugeze iwanyu utararya nta biryo bihari inzara irakwica ukumva wasubira ku ishuri.
akamaro ko kurira ku ishuri ni ukugira ngo ufate. Ababyeyi barerera muri ibi bigo by'amashuri bitandukanye nabo bashimiye gahunda y'uko abana bafatira ifunguro ku ishuri. Cyakora ngo ubushobozi buke bw'amafaranga butuma iyi gahunda itagerwaho, bagasaba ibigo by'amashuri ko byajya bibemera bagatanga umusanzu wabo, yaba ibiribwa cyangwa umubyizi ku ishuri, ariko abana babo bakabona ifunguro. Bajya bamara nka y'umufundi iza ntebe z'amashuri nkayisubiramo nkazikora abana bakizicaraho nta kibazo. Ikindi kandi hari ibibaho bya kera ntibyacitse biri ku nkuta, nagenda aho byangiritse nkabisubiramo ariko umwana wanjye akiga. Abaye adashoboye kubona ayo mafaranga dukora ubuvugizi akaba yabona ubufasha ku bandi bashoboye. Abayobozi b'ibigo by'amashuri bavuga ko hari ababyeyi bagifite imyumvire yo hasi ko leta ari izatunga abanyeshuri ku bigo, bigatuma iyi gahunda yo kugaburira abanyeshuri ku ishuri ikomwa mu nkokora n'iyi myumvire yo hasi. Usanga wenda ababyeyi batarayumva 100%, bumva ko uruhare rwa leta rwaba 100% igatunga abana ku bigo by'amashuri. Niyo mbogamizi ku buryo wenda usanga wa musanzu twiteze ku babyeyi utaboneka neza, bigatuma tugira ikibazo mu bijyanye no gutanga ifunguro. Kugaburira umwana ni inshingano z'umubyeyi, kandi ntago kugaburira umwana bivuga gutanga amafaranga gusa, kuko n'ibyo biribwa abaye abifite akaba afite ibyo bishyimbo yabizana tukabiha agaciro, umwana akafata ifunguro, haba hagaragara n'igikorwa runaka cyo gukora, umubyeyi akaba avuga ati nta mafaranga mfite ariko natanga imbaraga zanjye, izo mbaraga zaza tukazibara mu gaciro, umubyeyi agatanga izo mbaraga, umwana akarya nta mbogamizi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa mu Rwanda rigira uruhare mu gushyigikira iyi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Uyoborera ishami mu Rwanda, Inka Haimanen, ashima uburyo bishyirwa mu bikorwa, akemeza ko bazakomeza gutanga inkunga kuri iyi gahunda. School feeding is essential for children into school to keeping them there. This is why it's essential. Kugaburira umwana ku ishuri ni ingenzi kuko bituma abana badata amashuri. Niyo mpamvu ibigo bitanga ifunguro ku bana byafashije kugira ubuzima bwiza n'imirire iboneye. Kugeza ubu ishami ry'umuryango w'abibumbye rifasha ibigo by'amashuri 108 byigirwamo n'abanyeshuri 20,000. Turashaka kwagura tukava mu turere 4 tukagera mu turere 7, tukongera umubare w'ibigo n'abanyeshuri babona kuri iyi nkunga mu Rwanda. Mu myaka 5 Amerika yatanze inkunga ku Rwanda ingana na miliyoni 25 z'amadolari y'Amerika. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye, Twagirayezu Gaspard, yasabye abayobozi b'ibigo by'amashuri gufatanya n'ababyeyi mu guteza imbere iyi gahunda yo kugaburira umwana ku ishuri, ku buryo nta mwana ukwiye kuvutswa uburenganzira, kandi ibigo by'amashuri bigakoresha ibiboneka aho biherereye. Kuri buri funguro abana bafatira ku ishuri haba hariho n'uruhare rwa leta. So bivuze ko rero niyo wenda umubyeyi yagira ubushobozi bukeya, ariko bivuze ko nanone hari rwa ruhare rutari rukwiye kuburizwamo kugira ngo umwana ajye ku ishuri. Ariko nanone ibyo ntago bivuze ko ababyeyi nanone bagomba kurekera icyo gikorwa leta ndetse n'amashuri. Bivuze ko uruhare rw'umubyeyi narwo ni ingenzi cyane muri iki gikorwa. Hari abahitamo gufasha n'amafaranga, ariko nanone hakaba harimo n'abahitamo gufasha n'ibindi bikorwa, kubera ko umubyeyi ashobora kuba adafite amafaranga ariko hari ibindi bishobora gufasha iyo gahunda afite. Uruhare rw'ababyeyi rero ni ingenzi, kandi ni ingenzi cyane muri iki gikorwa. Kuri uyu wa kabiri u Rwanda rwifatanije n'ibihugu bya Afurika kwizihiza umunsi nyafurika wo kugaburira umwana ku ishuri. Mu bigo by'amashuri hatewe ibiti by'imbuto ziribwa n'imboga ku turima tw'igikoni mu rwego rwo kunoza imirire ku banyeshuri. Minisiteri y'Uburezi yatangaje ko ibikoni bisaga 2,000 biri kubakwa mu gihugu, nibimara kuzura n'abana bo mu mashuri abanza n'ay'incuke bataragerwaho n'iyi gahunda yo gufatira ifunguro ku ishuri bazahita batangira kurifata. Kugeza ubu abanyeshuri 1,457,757 bo mu mashuri y'incuke, abanza n'ayisumbuye bya leta n'afashwa na leta yose agera ku 2,440 nibo bagerwaho n'iyi gahunda yo gufatira ifunguro ku ishuri. Jean Paul Turatsinze, i Kigali. Mu gihe abayobozi bamwe mu bakuriye imiryango ishingiye ku myemerere basaba gufungurirwa insengero kubera ko bamaze kuzuza ibyo basabwaga, urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ruragira inama abakuriye iyo miryango
ko abashaka kubaka insengero bajya babanza kubitekereza mbere, kubitegura mbere. Muratubabarira, ni mu nkuru ya John Bicamumaka. Mu mpera za 2018 nibwo insengero zitagiraga uburyo bwo gukumira urusaku, parikingi, ubwiherero budafite isuku n'udukoresho tuzimya umuriro zasabwe kuba zifunze imiryango zikabanza kuzuza ibyo zisabwa. Ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2020 nibwo insengero zafunzwe kubera kwirinda icyorezo cya COVID-19 cyari kimaze kugera mu gihugu. Insengero zongeye kwemererwa gukingura imiryango mu kwezi kwa 8 2020, ariko izemerewe nizabanzaga kuzuza ibyo zasabwaga bijyanye no kwirinda icyo cyorezo, nko kubaka inkarabiro, gushaka udukoresho dupima umuriro n'ibindi. Uko bimeze kose ariko abakristo bakomeje kunyoterwa no kongera gusengera hafi, kuko kujya ahandi bibasaba gukora ingendo ndende. Ikindi ngo ni uko biteguye uruhare rwabo mu gutuma izo nsengero zitongera gufungwa. Ku bwanjye numva niteguye gukora ibisabwa, nkambara agapfukamunwa neza, nkinjira n'akarabye intoki, kandi no kwicara nkicara muri metero hagati y'undi n'undi. Mu by'ukuri nkumva ibintu byo gusuhuzanya, tukirinda gusuhuzanya. Twakurikiza amabwiriza baduhaye yo kwirinda, twambara agapfukamunwa neza, tugakaraba intoki n'amazi meza n'isabuni. Utakoze kwa ayo mazi akaba afite umuti agakaraba. Iyo umuntu asenga byanze bikunze hari ubufasha bwinshi nawe mu rugo biramufasha, ariko bitewe no kudasenga abantu benshi barataraye, mbese n'igihombo gikabije cyane ku bakirisitu. Aho bafunguye ni kure, hano abakirisitu barikusanyije bagerageza uburyo bwose bakora ibishoboka byose babigeraho, ariko twategereje ko twafungurirwa ntago byakunze, n'ubu ngubu turacyategereje. Bamwe mu bakuriye amatorero n'amadini bavuga ko bagerageje kubahiriza ibyo basabwe, bakaba bagitegereje ko bafungurirwa. Gutinda kubafungurira ariko ngo byabagizeho ingaruka. Baradusura basanga bimeze neza, baratubwira ati mutegereze tuzaba igisubizo natwe bitewe na gahunda y'imyanzuro y'inama. Kuva mu kwezi kwa 12 turategereza kugeza n'uyu munsi. Ntibari batubwira ko hari ibituzuye, ariko batubwiraga ko byuzuye. Twari dufite umushinga w'abana b'imfubyi, urumva uwo mushinga warahagaze. Mu gihe cya mbere ya COVID twabaga dufite parikingi bitewe n'aho itorero riri, bitewe n'ubushobozi bw'itorero n'aho itorero riri, niba ari hafi y'umuhanda cyangwa niba ari kure y'umuhanda. Ibyo twagerageje kubikora, dufite ibigega, dufite imireko ku nsengero, ibijyanye na sound proof. Ubona ko ino hano cyane insengero zacu ziba ziri kure y'abaturage ku buryo biba atari ngombwa cyane, ntabwo twari tuzifite, ariko ibindi bisabwa byose twari tubifite. Hanyuma rero igihe icyorezo cyazaga, na za zindi enye zakoraga n'ubundi mbere ya COVID nazo zarafunzwe. Twagerageje gushaka ibisabwa byose, gutunganya insengero nanone, kongera kuzikorera amasuku, hanyuma kubaka ubukarabiro. Nicyo kintu cyatubereye ingorabahizi. Nubwo hari zimwe mu nsengero zagerageje kubahiriza ibisabwa kugira ngo zifungurirwe, hari izindi usanga zikishakamo ubushobozi kugira ngo nazo zibe zakomorerwa. Aho ni nkaho usanga bamwe bacyubaka inkarabiro batari bazirangiza, abandi bagitegura ibyo basabwe. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ari narwo rufite mu nshingano gukurikirana imiryango ishingiye ku myemerere, rugira inama buri torero cyangwa idini rishaka kubaka urusengero kubanza kubitegura neza. N'izifite ibibazo by'ubushobozi muri iki gihe ni ugukomeza gushakisha ubushobozi kugira ngo igihe kizagere nyine buzuze ibisabwa bikenewe kugira ngo bagire inzu ikwiriye yo gusengeramo, kuko niko amabwiriza abiteganya. Amabwiriza ajyanye na COVID nayo yaje yihariye, nayo afite uburyo ashyirwa mu bikorwa. Insengero ziyujuje n'ubundi zikorana n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze muri gahunda ya buri karere. Mu nsengero zafunzwe kubera kutubahiriza ibisabwa, hari zasengeraga mu ngo, mu mahema, mu manegeka, hafi y'utubari ndetse no mu nyubako zituzuye. Mu mpera za 2018 mu gihugu hose hari hagenzuwe insengero 15,465, muri zo 8,670 zirafungwa. Mu mpera za 2019 muri zo zafunzwe zigera ku 1,212 zongera gufungurirwa imiryango. John Bicamumaka, Televiziyo Rwanda, i Kigali. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ibiribwa n'imiti RFDA ku bufatanye n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB
bagiranye ibiganiro n'itangazamakuru aho berekanye uko bari gukemura ikibazo cy'abigana ubuki bw'ubunyarwanda bakabuhangika abaturage. Ni mu nkuru ya Jean Claude Kwizera. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ibiribwa n'imiti Rwanda FDA gitangaza ko nyuma y'amakuru cyaho n'abaturage ku bufatanye na RIB bagenzuye mu gihe cy'ibyumweru 2 abacuruza ubuki mu mujyi wa Kigali bafata ibiro 1322 by'ubuki bukorerwa mu nganda 23 zitandukanye. Mu bipimo 15 by'ibanze bimaze gufatwa basanze 9 gusa aribwo buki bwujuje ubuziranenge, mu gihe ibindi bipimo 5 byagaragayemo ubuki bwabitswe nabi. Ubuki bwujuje ubuziranenge bwahise busubizwa ku isoko mu gihe igenzurwa gikomeza. 9 bwagaragaye ko bumeze neza, tugiye kuburekura tubusubize ku isoko, bemererwe gusubiza ku isoko ubuki. Turi bubatangariza amazina, ndavuga ku rubuga ku mbuga za Rwanda FDA turashyiraho amazina y'ubwo buki twasanze bumeze neza. Ikindi turimo gukora ubu ngubu mbere y'uko urwo rutonde rusohoka, turagenda tukagera n'aho babukorera noneho. Ubundi twafashe ku isoko dufata sample tujya gupima, ariko ubu tugiye kureba isuku, ibikoresho, abakozi biri bwemeze burundu urutonde turi bubatangarize. Nubwo bigaragara hashingiye ku bipimo byafashwe ku buki bwinshi buri ku isoko bushobora kuba bumeze neza, hari ubwagaragayeho inenge kandi buturutse mu nganda zishobora no kuba zizewe na rubanda. Urugero ni nk'ubuki bwitwa Best Honey. Hari ubwoko bumwe bwiyongeye ku bundi twasanze butameze neza, twakuye ku isoko, twasanze bumeze nawe yaravanze amazi n'isukari n'ibindi agashyira ku isoko yabyita ubuki. Ubwo rero uyu nawe tugiye kubukura ku isoko, tugiye gutanga itangazo ribukura ku isoko. Ubwo buki bwitwa Best Honey, so bukorwa n'uruganda yitiriye Nyungwe Forest. Uretse kuba haragenzuwe ubuki, RIB kandi ivuga ko hagiye gutangira kugenzurwa n'ibindi bicuruzwa biri ku isoko, cyane cyane ibiribwa n'ibinyobwa, kugira ngo harebwe ubuziranenge bwabyo. RIB kandi ivuga ko nta rwitwazo na rumwe rwakwihanganirwa ku muntu wese ucuruza ibishyira mu kaga ubuzima bw'Abanyarwanda. Nta muntu ugomba gukina n'ubuzima bw'Abanyarwanda yitwaje ngo kwihangira imirimo. Kwihangira imirimo nibyo ni byiza, leta y'u Rwanda idushishikariza kwihangira imirimo, ariko icyo umunyarwanda asabwa cyangwa uwo muntu wese asabwa wihangira imirimo, arasabwa kwihangira imirimo mu buryo bwujuje amategeko, mu buryo butanyuranyije n'amategeko, mu buryo butabangamiye rubanda, ubuzima bwa rubanda. Mu bindi byavugiwe muri ibi biganiro harimo ko umugore uretse gufatwa akurikiranweho gukora ubuki bw'ubwiganano akabihakana, ubuki bwe bwamaze gukurwa ku isoko. Rwanda FDA ivuga kandi ko igiye kugishyira ibimenyetso ku bicuruzwa byujuje ubuziranenge ku buryo umuturage azajya agura ibyo azi neza. Jean Claude Kwizera, i Kigali. Mu makuru y'imikino reka nakire Faraji Niyitegeka. Nizere kumeze neza. Arashima Imana Maurice meze neza. Amavubi ngo arasabwa gukorana imbaraga ndetse no gutanga umusaruro kugira ngo Amavubi agaragare muri CAN 2021. Urakoze cyane Maurice, nabyo tugiye guheraho, ndetse aho ikipe y'igihugu Amavubi uyu munsi yakoze imyitozo ya nyuma itegura ikipe ya Mozambique mu gushaka tike y'igikombe cya Afrika 2021, aho ikipe y'igihugu isabwa gutsinda imikino isigaye yose, dore ko hasigaye imikino 2. Icyakora Mashami Vincent muri imyitozo akaba yavuze ko ku munsi w'ejo bazakora amateka atanga icyizere cyo kuzitabira amarushanwa ya CAN 2021. Approach nta match twahaye agaciro gakomeye cyane. Turabizi ko bishoboka, twese turayikeneye cyane, ariko by'umwihariko kuri twebwe ngira ngo dufite iyo nyota, dufite ubwo bushake, kandi turashaka kugira icyo dukora kugira ngo ku munsi w'ejo mu by'ukuri natwe dukora amateka cyangwa se dutanga icyizere cyerekana ko dushobora kujya muri CAN, cyane cyane kuri match izaba ikurikiraho. Uwo rero umutoza w'ikipe y'igihugu ariko kapiteni wayo Haruna Niyonzima we avuga ko nabo bazakora ibishoboka byose ngo kuba bari mu rugo ntibazafisha ubusa aya mahirwe, ngo igikuru nuko baba bashyize hamwe. Abanza gushimira Imana, nkunda kubivuga cyane, burya iyo uri mu rugo ufite amahirwe 90% yo gutsinda, gusa ikiba gisigaye no kubyishiramo no kumva ko bishoboka. Ariko nkuko natangiye mbivuga, iyo urebye morale y'abakinnyi, iyo urebye uburyo bafite iyo mpamyi,
ubona ko nta kidahindutse ejo twatanga amanota 3 kuko ni match navuga iri très important ku ruhande rwacu cyane. Turabakinyi ntago dukunda kuvuga byinshi cyane, icyo mbijeje nuko tuzatanga imbaraga zose zishoboka, tuzakoresha ibishoboka byose kugira ngo twegukane amanota y'ejo, kandi abashize hamwe ibintu byose birashoboka. Nshuti bakunzi ba televiziyo Rwanda, uyu ni umusozo w'amakuru twari twabateguriye. Ni amakuru mwagejweho nanjye Uwera Jean Maurice, nafatanyije na Faragi n'itegeko makuru ya siporo ndetse na Fidel Imbuto mu rurimi rw'amarenga. Reka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho.